Amakuru yawe? Mfite gahunda dusakuzanye. Gahunda yonyine ngaho tubigiye tubijyemo. Sakwe sakwe. Soma. Karatemba shyashya. Bitatu. Amazi ku itete. Sakwe sakwe. Soma. Havuyemo umwe ntitwarya. Ishyiga. Sakwe sakwe. Dufite abana benshi ariko mu rugo haba akazu gato. Ngiki. Ikibiriti. Sakwe sakwe. Soma. Ukuriye ubusa, ukuriye ubusa. Ubu Gute se? ngubu se, ubu reba ibisakuzo bine byose nkusakuje bikunanira. Ako ibyo bisakuza mani njye ntabwo ndabyiga. Ariko mana yanjye we! Ese uraseswa n'iki wewe? Umva, reka nkubwire, hari umutipe hano ruguru twasakuzanyije. Yarabisubije byose. Ngiye kugusakuza icya nyuma none. Sakwe sakwe. Soma. Dore cyasiko kirarengarenga n'ibikote bibi. Ngicyo. Kivumvure. Ngaho wumve ikintu kikunaniye nawe kweri. Ako mani. Wajya ureka guserereza umuntu. Umva, ubu nkuzaniye umutipe hano yagusubiriza ibisakuzo byose. Ngagenda umuzane turebe ko nawe bitamunanira. Ntago ese uragira muhamagare? N'ubundi kera tukigana warigishwa, reba mu ishuri ikinyarwanda ntiwacyumvaga, ukajya bavuga noneho imibare ye ukajya kuryama kuri pipiti, yewe nta no kwicarana n'abasaza, igendere. Ako sha ntaribishya tuzahura n'umuntu. Genda. Ubundi uriya mwana yarakankoze.